kwizeza kumwese mukuri cye BTV ibintu mu nyuma ku kinyarwanda agiye kiyonda ku ngingo z'ingenzi zikurikira Kayirangwa Kanyindo Fanfan wabaye ministre w'abakozi ba leta n'umurimo agizwe umuyobozi mukuru wungirije w'umuryango mpuzamahanga wita ku murimo n'umuyobozi ushinzwe akarere ka Afurika naho mu karere ka Nyarugenge umuturage arasaba abagira neza kumufasha nyuma yaho ngo abyaye umwana umugabo wabyaranye yabona ubyo umwana ufite umwuga ngo akamuta turaza kwerekeza hanze y'u Rwanda aho abasirikare mu mutwe urinda Perezida Felix Antoine wo muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo bagaragaye mu bikorwa by'ubujura mu mujyi wa Goma ikatuwekaze mkuri yacu ku buryo burambuye mujye kugezwaho nanjye Mariforme yo nkuru mfatanyije na Yves Iradukunda ndetse na Ferdinand ku buhanga bw'ibyuma bibutsa ko amakuru ushobora kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube amakuru yacu ku buryo burambuye reka tuyahere kuri inkuru aho Kayirangwa Rwanyindo Fanfan wabaye ministre w'abakozi ba leta n'umurimo yagizwe umuyobozi wungirije w'umuryango mpuzamahanga wita ku murimo umuyobozi ushinzwe akarere ka Afurika Fanfan Rwanyindo Kayirangwa n'umunyarwandakazi wabaye ministre w'abakozi ba leta kuva muri 2017 kugeza muri Kanama 2023 akaba afite impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu by'amategeko yakuye mu yahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda mu mwaka w'igihumbi kimwe 1997 afite kandi impamyabumenyi ya masters mu by'amategeko yakuye muri kaminuza y'i Johannesburg muri Afurika y'Epfo muri 2010 Kayirangwa yabaye umujyanama mu by'amategeko mu yahoze ari banki y'ubucuruzi y'u Rwanda yahindutse A&M Bank kuva mu mwaka w'1998 kugeza muri 2004 yakoze kandi mu nzego z'ubutabera bw'u Rwanda yabaye minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo mu 2017 asimbuye Judith Uwizeye wari ugizwe minisitiri muri Presidence tukomeje n'amakuru y'ishoka tukomereze mu karere ka Nyamasheke aho umuturage atabaza ngo nyuma yaho akomeje kwirukanwa mu mitungo ye ngo na nyiramukwe amuziza kuba ngo hari imirimo imwe n'imwe atajya amufasha nibyo n'umugabo we yemeza avuga ko nyirabukwe ndetse n'abavandimwe be bakomeje kubasohora mu nzu ibarusha impuhwe bibuki Kevin Christian Nyirandagije Imana Everine uturuka mu mudugudu wa Nyabitari mu kagari ka Kabuga umurenge wa Karambi mu karere ka Nyamasheke mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda yabwiye BTNTV ko yaturutse mu karere ka Nyamasheke aje mu mujyi wa Kigali gushaka umukuru w'igihugu n'izindi nzego z'ubutabera zamufasha kurenganurwa agasubizwa mu mitungo ye ari gukurwamo na nyirabukwe naturutse icya Nyamasheke za gushakisha inzego z'ubutabera kuko nararenganyijwe rwose mu mitungo ntuyemo ndi kuyamburwa na mabukwe nyamanyogote Mariamu kandi iyo mitungo nyifitiye ibyangombwa n'inkomoko z'uko nayihawe nyuma yuko bayanyaka ibyarimo byose barabisaruye ubu abana banjye bari kwicwa n'inzara bari kunyirukana mu mazu ndagira ngo inzego z'ubutabera zikora uko zishoboye zindenganure rwose yishingikiriza ko avuga ngo naramusuzuguye ngo yiti ngo hari itegeko ryaje rivuga kuri umuntu yasuzuguwe ngo yamburwa ngo simuvomera ngo simuhingira ngo nta kintu mumariye mukamasaba poroni twarabonanye mubwiye uko bimeze arambwira ngo nige ndiye gushakisha abo babinyambuye ngo bangu bwo nibo bazabinsubiza ngiza hayo Abidani n'umugabo wa Nyirandagije Imana Everine avuga ko nawe yatunguye no kuba ari kwamburwa imitungo ye n'abakuru be bitwaje nyina imitungo avuga ko harimo niyo hawe mu 1991 na sekuru ibyo avuga ko bitakabaye bikwiriye umwana wanjye witwa Niyonzima Ephraim uzwiho ubukomisiyoneri wagurishije imigabane data yamuhaye akimukira mu murenge wa Gahanga rwa Butenge aho niho atuye ubu ngubu Kicukiro yavuze ko ngo agomba kuzatanga ikibanza mu byo yaguze ngo akamburanya akankura mu byanjye kandi ibyo bifite yarabigwishije noneho rero ubwo njyewe hari imirima nkomora kuri sogokuru mu mujeza Kariya nahawe nawe n'abakuru b'umuryango bahari sekuru akaba murumuna wa sekuru wahaye Abidani ngeza hayo avuga ko uyu muhungu ahabwiye imitungo yarahari ndetse no mu gihe kibarura iyi mitungo byose n'aba bavandimwe bose bari bahari nta numwe wigeze asaba ko iyi mitungo yisubizwa nawe akavuga ko ibyabaye aragahuma munwa bidakwiriye nyine n'ubutegetsi harutse kibwatwirengagije kwirengagije ibyo byacu
baje muteza kutubaje bakabihunga bakavuga ngo turatsinzwa ari ukubita abidani ndaza kumwita umwana wawe eh n'umwana wanje aya masambu mu ya muha byari bimeze bite ayahabwa nanye mubatangana n'indi none se mwene mama namagaraga ati ngiye guha umwana wanje ngaje nda nkaba uyu muryango n'abaturanyi bavuga ko ibyakozwe n'uyu mubyeyi ibyo kunyaga umwana we bidakwiriye akaba ari bo bahira basaba inzego zitandukanye kuba zabarenganura ngo kuko n'abahungu b'uyu mukecuru batuye Kigali iyo baje muri uyu mudugudu baba bashaka kubahuhutera nari ntewe n'umuryango wanjye kugeza namagingo n'ubu bahanyatse nari mpabyari abana bane icyo nsaba umukuru w'igihugu nuko yandenganura harebwe kurariya manyandiko yuko nahawe na mumuje Zakaria yabyariye ahantu gatandatu abantu bakabara abagabo kane ngo ntakwiriye kuhatura kandi yarahawe na sekuru gukora nk'ibyo nta muntu unyaga umwana yahaye ya hari abagenda bakajya Kigali bagakora amafaranga bakaza kwitsa kwebwe Rwanda rugufi kajya ngo aturenganure n'ukuri kuri igihugu rero urebera abanyarwanda be akwiye kurenganura uyu mwana cyane ngeze ahayo ko kwamburwa kwe ntabwo bidushimisha tukaba twabuga ko uyu muntu yarenganurwa kuko umuntu arenganye umwe yarenganywe ari umwe mu karere cyangwa mu kagari cyangwa mu mudugudu atuyemo bitwaje amafaranga n'abandi bari inyuma baza barenganywa bitwaje ubwo buryo ntabwo byatunejeje nk'abaturage n'ukuri murenganure ngezaho n'umuryango we bate twaje Mariam ngo afite abahungu babamushyikiye ngezaho yarabahetse ngezaho amufasha kurera abana be barangije nabashike bose barahaguruka ngo rikaruka ngeza hayo nta kintu cyongeza hayo yakoze ngo atwereke ko yamuhemukiye mu bana nibura tumuhane dukurikije amakosa yakoreye nyina akaturenganywa kuri abangu ba Mariam yo baje bashaka kwica abaturage batuye hano mpungenge byaduteye bigaragaza ko icyangombwa ntacyo kimaze kubwuko bana amafaranga bishakiraga kuko twabaruzaga baduhaka amafaranga igihumbi ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana na Niyonzima Ephraim uvugwa kuba ari inyuma y'ibi byose ku murongo wa telefone n'ibyadukundira ko tumubona gusa twagerageje kuvugana na nyina ari we nyina wangeza hayo Abidan akabanyira bo kuyanyira ndagije imana Everine gusa ntiyigeze yemera kuvugana natwe ahubwo yisahamagara abahungu be bari Kigali ababwira yuko baza bagakurikirana ibyabo kuko we atishoboreye uyu muryango baburanye amasambu mu nzego z'ubutabera zitandukanye guhera mu rwego rw'akagari mu bunzi bo murenge hose ngeza hayo Abidan na nyina ndagije imana batsinda nyina akaba na nyirabukwe wa nyina ndagije imana Everine ariko bageze mu rukiko rw'ibanze baza gutsindwa ari naho uyu mukecuru yaje guhita yirara mu mirima y'uyu muryango yose akayisahura kuri ubu bakaba bafite impungenge zo kuba bagiye gusohorwa mu nzu yabo kuko basabwe gutanga amafaranga 180,000 igihembo cy'avoka bagatangaza ko kuri ubu bajuririye iki cyemezo ariko batari basubizwa amezi akaba baye ane twagerageje kuvugana n'umuvugizi w'inkiko mu Rwanda n'ibyadukundira kuri iki kibazo ubwo bazagira icyo badutangariza aya makuru tukazayagarukaho mu nkuru ya citaha ibarushimwe biwokike ve Christian BTN TV mu karere ka Nyamasheke mu burengerazuba bw'u Rwanda dukomeze n'amakuru yacu tuyakomereze mu karere ka Nyarugenge aho umuturage asaba bagira neza kuba bamufasha ngo nyuma yaho abya umwana ufite ubumuga umugabo we akaza no kumota Remy Ngabonziza no kureba nakareba neza uyurebye uyu ni Mutungire Rebeka utuye mu mujyi wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge uvuga ko amazi igiye kirekire cyane yaratandukanye n'umugabo bari barashakanye biturutse kuba barabyaye umwana bikaza kurangira umwana agize ubumuga maze umugabo akagaragaza yuko iwabo batajya babyara abana bafite ubumuga akaza guhitamo kwahukana nk'uko asobanura uko byagenze kugira ngo umugabo ashobore kuba yakahukana yavutse ananiwe amara iminsi muri kuveze nyuma yaho dutegereza ko azamera neza bigenda byanga nyine nibwo famiye yose yamwanze ariko mbere baramukundaga ariko nta n'umwe nahamagara ngo anyitabe niyo ngiye iwabo bandeba nabi cyane ariko mbere bitaragaragara baramukundaga kabare kwa nyakunjyayo nkamara y'icyumweru ngataha bakampa buri kimwe cyose amaze kumera gutya rero bahise bamwanga akomeza asaba bagira neza kuba bamufasha ndetse akagaragaza ko kugeza kuri ubu ngubu ubuzima bw'uyu mwana bukomeje gutera inkeke ngo dore ko uyu mwana atavuga ndetse atanareba ku myaka itatu ni ukuba atavuga ntagagenda
nabyuka n'ahantu ndasaba ubufasha bwo kumwitaho kumuvuza kubera ko nta n'akazi ngira kugira ngo mwiteho neza uko bikwiriye kandi nta n'aho kuba ngira n'aho mba mba ncumbitse muvuriza indera buri kwezi mba mfite randevu nkamugoroza n'igikondo y'igatagara bamuha imiti bamuha depakine na kepure niyo miti anywa amaherezo barambwira nyine abaganga ngo ntegereze ndebe njye nkomeza mwiteho ndebe ko bizagenda neza 0788201355 kuri mutongere yarebeka Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali reka mbashimwe mwese mwemukurikiye amakuru ya BTN TV nshimira cyane Eve ndetse na Ferdinand wari bari kumfasha ku buhanga bw'ibyuma mwari kumwe nanjye Marie Paul niyo nkuru mukomeze kunongerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.